Viateur, amakuru yawe? Yo, amakuru ni meza. We numvishemo ikintu cy'ikiyo, bivuze ko ugiye kudukubitana ama rap. Urebye kabisa nta rwikekwe, ngiye gukora umuti. Ngiye gukora imiti muri rap tu. Amategeko n'amabwiriza birakurikizwa. Okay, indirimbo ni izihe? Ari yitwa Barayavuga. Barayavuga. Ni yawe? Iyindi? Iyindi yitwa Microphone. Iyindi yitwa Kigali. Kigali ni yawe nayo. Je twagiye. Yeah. Shita bushito nkatwika bushirira inzimu zimu inzira, ibyo mumvuga binyongerera imbaraga zo gukora. Abana bubu nta soni gukora mu bwanwa bwa so, abamvuga sinabarenganya niyo ngeso. Bamwe bari bazi ko ngo ubwo mbaye imfubyi ndapfuye, siko byagenze ndacyariho mu barashi ndi sinayipa. Abanzi banjye mbabamo mbazi, umuturanyi arakuzonga akakuzironga mu magambo. Kuri beat ndi nkarambo ku mwambi, amagambo yawe ntacyo yankoraho. One day nzagerayo, ibyo mumvuga simbyitayeho. Intukigira icyo ukora wirirwa uvuga abantu, toka shitani va ku giti dore umuntu. Mwarimu abaza umunyeshuri w'umuswa, bityo rero sinahangana n'umunyeshuri nigishije ukuri nuko simbya ruswa. Nimugume mu mandazi kumfata wakwisumbukuruza, bavuga bose faneza upfiri w'abandi wanjye ni kuzimu ratata. Yeah, okay, ratata, rekera aho ngaho. Tujye ku yindi ya kabiri. Iyo ya kabiri ni iyihe? Kigali. Kigali mvukamo. Kigali iradusaza, kuyibamo n'ubufindo no gufunga umwuka wabura hurara hafi aho urubaraza. Banyarwanda mfite ikibazo, mbona habaho Tour du Rwanda y'amagare, abayategura nibashyireho n'ay'amaguru, nko kuva ku Kabindi kugera i Butare. Uwareba mu mitima y'abagenda Kigali, ibibazo birenda kudusaza amandoga rwabo kwisi. Bana banjye mubimenye, mu muziki ndi papa wanyu, naje ntawe unzi bakubita umujugujugu barwaza isereri, mwarazimye n'ivu ryaratumutse. Kigali yatubanye vaye nk'igitoki n'ibirayi, abari mu cyaro bumva ko abayirimo bari i Burayi. Uwakubwira ko bamwe batagira aho barara baba babuze nayo ikiro cy'ibirayi. Inuko tubona tugenda isosi yaraguyemo inshishi. Kigali bamwe twambara dushonje, dupfira ifiyeri dushinjagira dushira, biroroha kuyinjira kuyisohoka ni nko gusohoka kaminuza. Iyo ukennye abo guta inshuti ntibakwikoza. Madoga mbana Kigali yadukize ku mafunzo, inka y'abakomando turahimba imishinga, twajya gutera imbere abatugwisha bagasizora nta rukundo. Yeah, niyo G. Iyo ngiyo. Okay, hari uyu muraperi mwiza, hari indirimbo y'undi muraperi wo mu Rwanda ujya kuyikorera umuti ninde? Undi muraperi? Gukora umuti mu Rwanda. Cyangwa indi ndirimbo ariyo yose dushobora kuba tunga twumva mu matwi yacu. Mwebwe mwumva? Mwumva ku maradiyo? Nta muraperi wo mu Rwanda uzi? Oya, ndabazi. Ari Mu Rwanda ari kukubaza uwo wabuze. Riderman. Tudukunda. Haba mukeka ko.